tukaba turi kumwe n'umuyobozi mukuru deje cyangwa le décès directeur wa hôpital Kirinda tujye kuganira mpere nko mu gice munarimo cy'ubuvuzi cy'ubuganga mugenda mwakirana case cyangwa se bitewe n'inzego uburyo muhana makuru uvuze ko kimwe mu bintu mushinzwe no kurwanya no gukumira ingengabitekerezo birimo compared n'imyaka uko iri kugenda izamuka mubona igipimo cy'ama cases yenda mubona ingengabitekerezo bigeze biri kugabanuka hari igihe se bizamuka aho naho mutubwireho gatoya mukurikije cases yari aho umuganga yafataga urushinge rwakabaye rukiza umuntu akarujomba umuntu kugira ngo amubabaze aho yafata umuti warusanzwe ugenewe kuvura umuntu akagira uburozi kugira ngo yice umuntu usanga nk'ibitaro baje nko kwivuza babagana mujya mubona nka kese ndukabona nk'umuntu yibutse nk'ibyabaye aho wendagize shock mentale cyangwa se nk'abandi bantu amwe mu teka numvise ahantu uko hari n'ahantu muri za radiografi hafo nimba mbyibuka neza rwose hapirema mu mubare w'abantu benshi cyangwa ukabona nkunduje kwivuza akagira nk'amateka yibuka hari igihe nk'izo kese mujya muhura nazo njyewe by'umwe hariko nk'umuyobozi Yes, reka nongere mbaye ikaze mwe mukunda ibiganiro bya Oasis TV 1 nkuko nabibabwiye umukada wanyu umukada w'abanyarwanda namaze kugera mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka Karongi twamanutse hasi hari abantu bumva Karongi bakumva ku mazi bakumva handi nyine habi kivu twe twamanutse hasi mu cyaro mu murenge wa Murambi kagari ka Shyembe n'ubundi twaje kugira ngo tukomeze tubagezeho gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi 1994 ubwo rero twahisemo nka Oasis TV 1 kumanuka muri uwo murenge kugira ngo tubereke ibikorwa bitandukanye biri kuba byo kwibuka dusubire mu mateka kuko hari amateka akomeye ahikirinda niho hatangiriye idini rya EPR cyangwa Eglise Presbyterienne au Rwanda hari amateka yuko ibi bitaro duhagaze imbere ya hôpital Kirinda muri kubibona ibi ni ibitaro byageze ahakera cyane ndetse hari n'abazungu baba specialiste na mbere ya genocide byari ibitaro bikomeye cyane ubwo rero hirya hangaha hari ikigo cy'amashuri cyitwa Esi Kirinda nacyo cyatangije igiforomo ndumva cyari icya kabiri mu Rwanda guturuka muri za 70 gutyo cyari nk'ikigo cya kabiri kigisha igiforomo mu Rwanda hepfaha naho tuzahagerejo kuko n'uruzinduko tujye kumara icyumweru muri uyu murenge hepfa hari ikindi kigo cyitwa IPECA nacyo gishamikiye kuri EPR n'ubundi na ESI shamikiye kuri EPR IPECA rero nayo muri za 60 yo rwose hari ibyitwaga commerce comptabilité naho tuzagera tumenya amateka aha rero naho haguye abatutsi benshi genocide rwose yabaye ndetse muri ibi bitaro tuhagaze imbere hanapfiriye abantu benshi kuko nda mu bihe muri ayo mateka twagiye twumva nuko hari abantu benshi bahungiye muri ibi bitaro bakagwa haba muri za boanderi haba muri za radiografi bya byumba nyine abantu babo bashaka kujya kwihishamo hari amateka akomeye ubwo rero kuri uyu munsi wa mbere uruzinduko twagiriye muri aka karere ka Karongi twagize amahirwe yo kuba hari na delegasiyo yaturutse muri EPR ku cyicaro gikuru mu Kiyovu nayo rero twari tuzi izo gahunda zose baje aha baje mu nama kuko ku itariki 8 z'ukwa gatandatu hazabaho kwibuka ni igikorwa ngaruka mwaka ariko mu buryo bwagutse kibera inaha Kirinda nyine kuri uru rwibutso ndaje ndubereke twahageze ubwo rero hari komite igomba kuza ikabanza kugira ibyo itunganya ishyira ku murongo kuvugurura gusiga amarangi ariko igikorwa nyamukuru hakaba hari amazina ya bamwe mu baguye aha yanditse ku buryo yenda babona butari bunoze bakaba bagiye kwandika amazina yabo rero kwibuye rikomeye rizamara imyaka myinshi rwose urumva ko ari igikorwa cyiza ubwo rero natwe turahari nka Oasis TV 1 umukada wanyu yahageze ndetse turashaka kuza kuganiriza umuyobozi mukuru Medecin Directeur w'ibi bitaro turiho ngo dutangirane nawe
ndetse nibiza kuba ngombwa tuze no kumva aho abanyarwanda ubumwe n'ubwiyunge aho bugeze sekes zabagaragaza ingengabitekerezo ziri kugenda zigabanuka ziriyongera ese by'umwihariko muri ibi bihe byo kwibuka bimeze bite reka mbibutse ko ngeza mbere yo kugera aha ngaha kuba ngiye gukora iyi nkuru nabanje guca ku murenge twaka uburenganzira byensire kuko murabizi itangazamakuru ahantu rigeze amajwi amashusho ni ibintu biba bitoroshye ubwo rero batwemereye site nye tugomba kubatembereza tukumva ubuhamya butandukanye namwe mu mateka mabi yahabereye yaba site ya mbere ni iyi ngiyi ku rwibutso rwa Kirinda tugomba kujya ahantu bita kuri Nyabarongo baharohaga abantu bose bicuwaha barazaga bamwe mu bakire babaga muri iyi centre bafite amamodoka bagapakira iyo mirambo bakajya kuyiroha Nyabarongo naho tuzahagera hari urundi rwibutso rukomeye ruri ibwakira hitwa ibwakira kera hakiri ha makomine nyine yari komine bwakira naho tugomba kuhagera tukasura ubundi tuzajya ku gisimu baruhagama abantu ahitwa irusenge hari igisimu baruhagama abantu kirekire cyane ubwo naho tuzahajya turebe n'abantu barokokeye aho ngaho baduha ubuhamya ubwo rero umunsi wa mbere dutangiriye ku rwibutso rw'Ikirinda kumwe na Peter kuri kamera naha ngaha muri kuhabona mukada wanyu yahageze dukomeze twibuke twiyubaka hari amazina atandukanye yanditse kuri iki gikuta aya mazina nayo bari gushaka kuyakuraho kugira ngo bazayandike kwibuye mu buryo bwiza murabona urwibutso n'urunguru n'ubundi ruri mu bitaro mo hagati sinzirimba bari kubibona izi ni inyubako aho bavurira amaso iyi ni direction kwa badafu gutyo hirya naho hari ahantu hari parking yenda si ngombwa kuwabereka aha rero ikiganiro cya mbere turashaka kubanza kugikorana na Medecin Directeur ndetse ni nawe uhagarariye komisiyo iri kwiga kubigomba kuvugururwa aha ngaha ni wihagarariye byensire tugomba kuganira ariko ndi bukenere n'undi mugabo cyangwa umudamu warokotse genocide yakorewe abatutsi kugira ngo nawe tuze kuganira atubwire amateka byabereye aha n'uburyo hari na bamwe bagiye barokoka badusangize iyo nzira y'umusaraba baciyemo mubane nanjye Oasis TV 1 tufite urugendo uruzinduko mu ntara y'uburengerazuba n'ubundi iminsi 5 nibiza kuba ngombwira 7 mukada wanyu rero biganiro nk'ibi nakagaruka munyemerere nsoze mbasomera nk'imbwirwa ruhame ebyiri ndetse ziri kugenda zisirikira cyane reka mpere nko ku ya Dr. Jean Damascene Bizimana ministre w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu mu ijambo yavuze ubwo twayibukaga ku nshuro ya 30 ubwo byatangiraga iki cyumweru ubwo bagitangizaga ku rwego rw'igihugu yaravuze ngo genocide ishegesha ikiremwa muntu ikangiza ubuzima bwo shingiro rya byose mu Rwanda abatutsi baratsembwe hashingiwe ku mugambi mubisha wa leta yari igamije kubamaraho genocide ishushanya ibagiro ry'abantu ryaranze impera y'ikinyejana cya 20 rizahora ryibukwa mu mateka ya muntu inikote nayo iri kugenda isirikira cyane ariko mu bihe bishize n'umukuru w'igihugu yavuze ijambo ndetse nanone hari kote zayo ziri kugenda zisirikira cyane mba ngira ngo nzifashishe izi n'impanuro z'umukuru w'igihugu abatuha kugira ngo n'ubundi tuzizirikane ku mutima nibwo yavuga ngo ntabwo inkuba ikubita ahantu hamwe inshuro ebyiri Rwanda rwakubiswe nabi mu 1994 ntabwo bizasubira ubwo rero dutangije uyu munsi wacu wa mbere mu karere ka Karongi tubabwiye site nye tuzasura ariko izo zose bigomba gutangizwa nejo n'igikorwa tuzareba umwe mu barokotse genocide yakorewe abatutsi tukamufasha tukamuremera nabyo n'ibindi bintu byiza tukamusura katuganiriza amateka aciyemo tukareba aho n'ubundi abarokotse bari kuva naho bagana biyubaka ubumwe n'ubwiyunge byo byose tubirebere hamwe by'umwihariko umurenge wa Murambi nibyo nababwiraga rero mu kiganiro nakoze ubwo haburaga amasaha nk'atatu kugira ngo iyi gahunda y'iki cyumweru cyo kwibuka itangire naravuze ngo natwe tuba muri showbiz natwe tuba mu bindi bintu yenda by'imyidagaduro iki nicyo gihe cyo kujya duhaguruke umusanzu wacu urakenewe twiyubakira igihugu abaza amateka tuyibukiranye ari
ariko nanone next generation cyangwa abana bacu urubyiruko rw'ejo hazaza narwo tubigishe turwereke ibyo twaciyemo turuhugure turukosore ndetse amateka yabaye ntazongere kuba ukundi ubwo rero uruhare rwa Oasis TV1 tugiye kumanuka tubereka ayo mateka yose tubagezeho ubuhamya butandukanye ndetse dukomeze kwibuka twiyubaka. Yes, reka nongere mbaye ikaze mwe mukunda ibiganiro byacu nkuko mubizi turi mu bihe byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi 1994 nkuko twabibateguje twafashe urugendo nka Oasis TV1 twerekeje mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka Karongi mu murenge wa Murambi ndetse aho ngaho tuhabona n'amateka akomeye haba ku buryo bw'itorero EPR mu Rwanda ni hamwe mu hantu ryatangiriye ariko nanone turi mu bitaro bya Kirinda ibi bitaro byamaze kuba Hôpital du District ndetse biri kugenda bitera imbere byaguka ariko nanone nk'amateka turimo aha hantu afite amateka akomeye kuri genocide yabaye mu 1994 ndetse hari abantu ba guye mu bitaro bya Kirinda hari n'abaharokokeye hari abari mu buyobozi bwaho se bikaba ngombwa ko nabo bagira uruhare muri iyo genocide yakorewe abatutsi hari n'abakoze ibikorwa byiza ariko uyu munsi twagize umugisha wo kugera Kirinda ndetse tukaba turi kumwe n'umuyobozi mukuru deje cyangwa EDC directeur wa Hôpital Kirinda tugiye kuganira tugiye gutangira tumuha ikaze ndetse atubwire ibikorwa byo kwibuka haba ku cyumweru ubwo byatangiraga haba n'ubu ngubu tubasanze ku rwibutso muri kubibona inyuma ariko hari na komisiyo hari indi delegasiyo ndetse hari yaturutse I Kigali agiye kutubwira byinshi bitandukanye ikaze directeur murakoze cyane reka ntangire nivuga yego nitwa Byamukama Emmanuel ndo umuyobozi w'ibitaro bya Kirinda ariko muri iki gikorwa by'umwihariko nk'abanyoboye komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge no kurwanya ingengabitekerezo ya genocide mu rwego rwa presbyteri yego akaba rero ari muri urwo rwego mwadusanze hano nka timu irimo gusura inzibutso kuko dufite ebyiri mu rwego rwa presbyteri hano I Kirinda hari ururi kuruzi muzi ko kuruzi hajugunwe imibi bajugunyemwe abantu ubwo rero tuba twibuka abo bantu bajugunwemo niyo mpamvu twubatse urwibutso kugeza ubu ngubu rukaba rutari rwuzura twari turimo kuganira uburyo twarusakara uburyo twashyiraho inzira n'abafite ubumuga bashobora kujya gushyira indabo ku babo ndetse tukatekereza n'uburyo abantu bashyira indabo mu ruzi baba bafite protection uburyo badashobora kugira impungenge zo kugwa mu ruzi ndetse no kureba uburyo twakora inzira nini ihagana ibyo rero twabifashijwemo na timu yavuye I Kigali yoherejwe n'itorero rikuru tukaba tubonyeho umwanya wo gushimira nyakubahwa perezida wa EPR watekereje muri iki gihe ko agomba kufasha mu gutegura nk'uko asanzwe abikora bakaba rero baje mu by'ukuri kudufasha cyane cyane kureba ukuntu amazina y'abacu bajize genocide yakorewe abatutsi yava kwibataho yanditse ahubwo akandikwa kwibuye nk'uko bisanzwe ni igikorwa kizafata igihe ariko turashaka ko igihe cyo kwibuka mu rwego rw'igihugu mu rwego rwa EPR kizakorerwa hano ku itariki 8 z'ukwa gatandatu icyo gikorwa cyaba cyarangiye twahavuye rero tuza no kuri uru rwibutso murimo kubona n'urwibutso ruri ku bitaro bya Kirinda ariko muri rusange n'urwibutso rw'itorero rwubatswe muri 2019 mwabonye ko ari urwibutso mu by'ukuri rumeze neza nubwo rutari rwarangira hari ibindi tugomba kongeraho ariko turacyashyiramo ingufu dufatanyije n'akarere dufatanyije n'umurenge wa Murambi tukaba rero twari turimo kureba uburyo cyane cyane hano iryo buye naryo twaribona ubwo namabuye abiri kuko hari ibice bibiri by'amazina uburyo ayo mazina yose yaba ahari muri make icyo gikorwa cyaduhuje nicyo mwadusanzemo yego tukaba rero
tunabashimiye namwe kuba mwageze hano mukabona ko icyo gikorwa ari ngombwa mukaba mwadusanze yego yenda ubisobanuye neza nakubaza nk'utubazo nka tubiri cyadutatu twamatsiko gusa ariko nagira ngo mpere nko mu gice munarimo cy'ubuvuzi cy'ubuganga mugenda mwakirana case cyangwa se bitewe n'inzego uburyo muhana makuru uvuze ko kimwe mu bintu mushinzwe no kurwanya no gukumira ingengabitekerezo birimo compared n'imyaka uko iri kugenda izamuka mubona igipimo cy'ama cases yenda mubona ya ingengabitekerezo bigeze biri kugabanuka hari igese bizamuka aho naho mutubwireho gatoya mukurikije cases ihari ya urakoze cyane mu byukuri hari imibare itangwa ku rwego rw'igihugu yego kuko hari komisiyo ishinzwe kubikurikirana no kumenya ngo across the country mu gihugu cyose ababonetse muri iki gihe cyo kwibuka bari bangahe ariko ntekereza ko imibare igenda igabanuka mu rwego rw'igihugu ni nako rero hano iwacu nayo imibare igenda igabanuka cyane cyane ko muri ibi bitaro bya Kirinda urumva dusubiye inyuma aho umuganga yafataga urushinge rwakabaye rukiza umuntu akarujomba umuntu kugira ngo amubabaze aho yafata umuti warusanzwe ugenewe kuvura umuntu akagira uburozi kugira ngo yice umuntu ushobora kugira uburozi utanga mwinshi ushobora kugira uburozi utanga utari wo icyo gihe rero cyarahindutse yurebye n'abakozi muri rusange cyane cyane ikigaragara nuko twishyira hamwe nk'abakozi ku buryo muri iki gihe cyo kwibuka buri muntu wese yumva kabirimo kandi ikindi kigaragara nuko hari icyo kintu cy'ubufatanye kwita ku bantu bagize ibibazo by'umwihariko no kwita ku bantu barokotse by'umwihariko ku buryo usanga burya iyo umuntu yabuze abe cyangwa yabuzuwe akagira abantu bamubwira ngo komera ngo impure birushaho kumwubaka icyo kintu rero kiri mu bumwe n'ubwiyunge kiri no mu ntambwe hari twateye uburyo mu myaka nka 10-15 iri inyuma icyo gikorwa ntabwo cyashoboraga kuboneka mu by'ukuri rero turimo kwiyubaka turimo gutera imbere mu bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge no kurwanya iyo ngengabitekerezo ya jenoside yego ubwo iyo turebye nko ku gikuta mwe mu mazina ari inyuma yaho duhagaze hari amazina y'abagiye baba baganga muri ibi bitaro hari aba bagiye bavura n'abantu ugasanga barabahitanye nk'iyo yenda tubonye nk'ama cases y'abantu bakoze jenoside bakabiryozwa bakakoratije bagataha ariko igihe yenda baje nko gusanga nk'ibitaro baje nko kwivuza babagana mujya mubona nka kese yenda ukabona nk'umuntu yibutse nk'ibyabaye aho wenda agize shock mentale cyangwa se nk'abandi bantu amwe mu mateka numvise aha nuko hari n'ahantu muri za radiografi hafi aho nimba mbyibuka neza rwose hapirema mu mubare w'abantu benshi cyangwa ukabona nk'undi uje kwivuza akagira nk'amateka yibuka hari igihe nk'izo kese mujya muhura nazo njyewe by'umwihariko nk'umuyobozi izo kese ntazo nahuye nazo ariko bagenzi banjye dukorana hari buriya department by'umwihariko ibishinzwe batubwira ko hari nka kese imwe cyangwa ebyiri ndetse hari na kese ishobora kuba izwi batubwira ko hari kese nkeya babona zimeze gutyo ariko njyewe by'umwihariko muri administration nk'umuganga w'amaso iyo kese ntayo nari nabona murakoze cyane rero twagiye tumenye muri iyi myaka 30 ishize uburyo turi kugenda twiyubaka ubumwe n'ubwiyunge kurwanya iyo ngengabitekerezo ariko kandi tutanibagirwa amateka twaciyemo dusura inzibutso zitandukanye duhumuriza abantu tubaba hafi ubwo rero turabashimiye ikiganiro cyiza twagiranye ndetse mu nyemerere nsoreze kuri aka gakote gatoya ka perezida wa repubulika n'ubundi Paul Kagame niwe wanditse ngo ndetse na gakote kagiye gasirikira cyane ngo a history written in blood can be erased by liars written in ink urumva rero n'udukote tuba tugendana natwo ariko tubwira n'abantu ngo byabaye ntibikaba ukundi never again twibuke twiyubaka ndabashimiye cyane rero direct nanjye ndabashimiye yego murakoze kandi nimusubirayo musubire ya mahoro sawa umunsi mwiza murakoze cyane sawa yego